Nshuti bakunzi bacu, amahoro y'Imana n'abane namwe. Abakurikiye The Blessed TV, abakurikiye Mama Mignone Official, abakurikiye Uyisenga TV, nimukomere cyane, amahoro y'Imana n'abane natwe. Uyu munsi mbazaniye umuntu wahoraga yihishahisha. Mwamubonye ukuntu aseka neza? Na mikoro sanze. Na mikoro wananiwe kuzishyiramo, ni ukuri ni uko ye shyiramo mikoro neza abantu bakubone di. Urimo neza. Hari abantu bajyaga bakumbaza bakambwira bati: "Ariko City Hunter ko tuba twumva avuga neza, ubundi bimeze bite?" Harimo n'abacyarasi. Harimo n'abacyara City Hunter. Se. Mumurebe, mumwirobere, yitwa City Hunter. Umusore mwiza cyane useka neza, aka kanya agiye kutuganiriza. Ngiye kuzajya nkora. Kandi w'umukirisitu. Ukijijwe. Oya, wajya uhora useka se ubundi? Unavuga mu ndimi. Niko bimeze. Oya, ujya uhora useka, nicyo cyiza, nicyo kintu kiranga umusore mwiza kandi City Hunter. Karame. Umeze ute se? Meze neza, ndashima Imana. Ngaho suhuza abakunzi bacu, unabashimire, dore bari kugenda biyongera biyongera. Ni ukuri kuba ngize amahirwe yo kugaragara kuri kamera, twagize 10,000. YouTube barambwira ngo congratulation. Iriya congratulation bamaye ni iya mwebwe, ndayibatuye. Abantu bo kwa Mama Mignone Official turabakunda, kwa Uyisenga TV, abantu bari hano, abadukurikiye kwa Mama Mignone no kwa The Blessed, mujye kwa Uyisenga TV muhakore subscribe. Mama Nana, abantu baratwumvishe bo kuri The Blessed barumva. Ndavuga ati nimujye kwa Mama Nana. Mama Nana ageze kure, arabashimira nawe. Rero mujye Cyane kwa rwose. Uyisenga TV. Ni Uko kino ukuri. kiganiro kizazamuka aba ari nako Uyisenga TV izazamuka, haba ibiganiro byiza cyane. Rero ndabashuhuje abankunda bari muri Amerika, abadiyasipora, Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi. Abarundi kutabavuze, abashinga. Abarundi oya, niwe nari busoreze. Ca ndabagumbiriye cane. Ni abantu banjye Abarundi, omugenzi ndabizi neza akazoza kazaza. Sha, bavuga neza, ujya wumva ukuntu Abarundi bavuga neza? Bavuga neza. Njye nkunda n'Abarundi kazi cyane, barubaha. Nkurangira umugore w'Umurundi kazi. Bitwaye iki? Okay, uko tubivuze ntabwo tubisizemo urwenya rwinshi cyane. City Hunter aracyari umusore. Muri aka kanya rero, bimwe mu bintu ngiye kukuganiriza ni ukugira ngo ugire n'inama urubyiruko. Uri umwe mu basore mbona bagerageza gushakisha ubuzima, bagerageza gushakisha imibereho ndetse no kwiteza imbere. Uragira iki inama abasore b'iki gihe? Turababona bamwe bari mu biyobyabwenge, bari mu nzoga, bari mu tubari, bari mu rusimbi, barirwa bicaye ku dusantire ahantu bari kunywera agacupa, bakina ikarita. Urababwira iki? Urabatekerezaho iki? Njyewe buri gihe iyo ngiye kugira inama abasore, Imana yangiriye umugisha, abasore bamwe na bamwe baranyumva. Hari n'abananze bagahinduka abagabo, bajya bampamagara bakambwira ati: "Inama wangiriye niyo ituma chéri wanjye tubanye neza." Kirengeye byose, ndi umunyamasengesho, urumva mpura n'abasore benshi, nkahura n'abakobwa benshi, ariko ikintu nkunda kubwira abasore cyane cyane turi mu kigero kimwe, abanduta, abo nduta, ndababwira kwibuka intego y'urugendo rwawe, ndetse ukanavuga ngo: "Ese nubwo mvuka mu bantu bakomeye, nanjye nagira igisekuru cyanjye? Ese ko mvuka mu bakene, nanjye nakora igisekuru cyanjye kikazanyitirirwa?" Nkavuga ati: "Nubwo mvuka ahantu bakene, ariko ndashaka kubaka ibintu bikomeye." Rero biranga umusore ufite iki? Intego. Umusore wese ufite intego ntago apfa kujarajara. Yego rwose, ibyo ni ukuri. Abasore benshi bakunda gucika intege bitewe n'uko ngo bifashe. Cyane. Iyo umuntu Ukabona yifashe- umusore yacitse intege. Iyo umuntu yifashe agera igihe akirekura. Iyo ibihe agezemo bigoye, iyo ibihe agezemo bigoye bimukomeranye, kubera ko urugendo rw'ubuzima tubamo harimo inzitane nyinshi. Harimo ubushomeri, harimo kwiga ukabura akazi, harimo amadepression menshi, kuvukira mu muryango nk'uko tuhora tubivuga ugasanga ntibumvikana ambo, hakabamo nanone ibintu byinshi bigiye bitandukanye n'imbaraga nyinshi zigenda zikurura umuntu kugira ngo abe down aho kugira ngo abe up. Rero umusore ndamubwira ati: "Gira intego y'ubuzima bwawe n'urugendo rwawe, maze ubundi wubake utuntu twawe gake gake." Kandi umenye neza iki kintu Abanyarwanda bakunda kuvuga ngo uzi icyo ashaka nagafata icyo abonye. Uraza kumbabarira turi kuganira mu Minyoni. Yego. Uzi icyo ashaka nagagira gute? Nagafata icyo abonye. Nanone ukavuga ngo uyu munsi nimba byanze ejo bizakunda. Abantu benshi wavuze bajya mu biyobyabwenge bacika intege cyane cyane babonye ibitekerezo byabacanze, uwo mwiganye, uwo mwakuranye yashatse, uwo mwiganye afite business wowe nayo ufite, uwo mwiganye yaguze imodoka, ukagira depression iteye ubwoba. Yego. Mbo mu kanwa hakanuka ipantaro ikagucikiraho, ugahita uhura n'abo bita abaji. Abaji ugahura n'abajama. Nabonye mu mbi yanjye tujye kureba APR na Rayon. Ni byiza bikarangira. Mbo ukubwiye ngo warebye APR na Rayon, hari igihe imwe itsinda utubari tukabona abakiriya ati nawe jya winyweraho, ugasanga wayobye kandi kugaruka biba bigoye. Oya ngo ubundi Rayon Sport iyo yakinnye i Nyamirambo ngo ibintu biba biryoshye n'aba bantu batuye i Matimba. Ngo uwo munsi babona ibirayi. Urumva sinzi niba abantu basobanukiwe n'ibyo nshatse kuvuga. Indangamirwa zibona abazirangamira cyane iyo Rayon Sport ngo yatsinze. Rero umusore wagiye muri wa mukino, umusore wagiye muri wa mupira, hari igihe agerayo noneho wamureba ugasanga ibi ni ibikira n'indangamirwa, agatangira kumenyana nazo n'ibindi n'ibindi, akagendera mu kigare, akagendera muri cya kigare. Kubera iki? Icya mbere cyo nta bindi bitekerezo afite. Icya kabiri ubushomeri yaguriye ku impumbi, mugani ngo babyita impumbi yacu, ati nabonye impumbi yanjye. Yego. Kandi ikindi cyo nababwira, hari igihe urubyiruko tugendera mu kigare. Muvandimwe, bari abantu bajya kureba umupira, bamwe baba barakoze ari ukuruhuka cyane rwose, baba bafite ibintu bubatse, baba bafite ibintu bagezeho, bakaba bati twebwe ikintu dushigaje ni ukuruhuka, relax sport nyine. Rimwe na rimwe umuntu uzabona yicaye, municaye ku ruhande rumwe, nkanjye nagiye mu mahoro, nkunda kuruhuka nkajya kureba agapira kugira ngo abantu turi kuganira batabati ni wa musore ubigira intambara. Yego. Noneho nari nicaye impande ya VVIP gutya, ari uburyo byegeranye. Yego. Intera yanjye yo kuva muri VVIP ugera naho narindi yari ntoya cyane. Muri VVIP ngo umuntu ngo yari yishyuye miliyoni. Umuntu yishyuye miliyoni muri VVIP. Nge nari nazindutse nafashe regular. Yego. Nyine niyicarira aho hafi, kwa kundi uzinduka nyine ugahita wicara ahantu n'ubundi utari bwicare. Yego. Nguko byagenze. Ariko ndavuga ngo uyu muntu wishyuye miliyoni mu by'ukuri arimo araruhuka, yamaze no kubaka ubuzima bwe. Hari umuntu wamaze kubaka ubuzima bwe, nubwo kuri iyi si nta muntu ujya ufatisha ubuzima, ariko hari umuntu wamaze kubaka ubuzima bwe. Kubera ko turi kuganira bisanzwe, nasohoka agakenera iyo ndangamirwa ya kamwana tujya dukorana, tumushimire yanashatse umugore, abantu bazamutwerere. Ya kamwana koko yashatse umugore, ntabwo bikiri pranka. Nge twakoranye ikiganiro ambwira ngo agiye gushaka umukobwa mwiza uturutse Kamonyi. Rwose yarashatse. Rero ni wabonye aza akambwira oya kamwana asigaye asa neza, nubwo aza akadusuhuza ari kwinywera n'ako gacupa, ariko birashoboka ko yaba yarashatse umugore koko. Menya yaravuye mu ndangamirwa burundu. Babomora hariya Cosmos za Nyamirambo, hariya Rayon Sport zikunda gukinira, kera nyiri mutoya habaga indangamirwa nyinshi cyane, ku buryo watambukaga ikagusifura ikaguha ngo ibyo biracyabaho nyine. Nawe wabona umuntu akakubwira we yanga kugira inama nzima yo gushaka amafaranga, akakugira inama yo gusangira icupa. Kandi bano bantu bakora ibintu bisindisha ni abahanga. Iyo umuhinzi ageze ku 1000 barabaraka bati mu cyaro cy'Irutsiro. Yego. Umuhinzi ageze ku 1000 bagahita bafata Primus bakayishyira ku 1000 kugira ngo wa muhinzi wize guhinga. Nkanjye nakoze ikiyede ndanahinga pe. Ngewe hari imyaka 3 niyishyuriye segonderi mu mafaranga y'ikiyede n'amagi. Ibyo ngibyo ni ubundi buhamya. Noneho umuntu yakicara Primus iri kugura 1000, Abarundi baravuga ngo ni ikiyeri. Wowe 1000 cyawe wahingiye barakikwishyuye, wenda wahinze iminsi 5 bayaguhereye imwe bibaye 5. Kubera ko umuntu runaka nawe yagiye mu kabari ari kugura Primus y'1000 mukicarana, Mwaringaniza intebe n'ameza na twa tuntu tureture mu kabari bicaramo, kabati yewana njyewe nsangira na mama Minyoni turi ku rwego rumwe. Kumva mama Minyoni afite ibishyimbo yatumijeho mu ntara runaka n'amasaka yapakije za fuso n'ibirayi, aragira inyungu, ari kunywa mu nyungu, wowe uri kunywa mu yo wagize gute, wahingiye mu yo wahingiye. Mu gitondo buke ubona umuntu w'umugabo bamujyanye, ari ibintu mama Minyoni nabonye wagira ngo mbe umugabo kuriya, turaza kubivugaho reka tubicemo nyirangizo. Ugasanga umuntu w'umugabo ntihagire umuntu uvuga ngo ni ukumujajinga, ahubwo wowe wijajinge, bamufatiye igihumbi cy'umutekano bamufunze. Reka tuvuge abantu wa mugabo byamunaniye gutanga mituweli. Yego, umwana w'umusore wirirwa aryamye afite imyaka 30 ngo yarangije kaminuza ngo yirirwa bakamutangira mituweli, iwabo ngo nibamutangire mituweli bakitanga, mama we akaba agitanga mituweli cyangwa avuga ngo dore n'umwana ngo tuzamutangira mituweli, ugasanga byabaye ibibazo mu rugo, umwana afite imyaka 25 30. Muri uru Rwanda rwa Muzehe Paul Kagame kijyana w'Abanyarwanda, uri umusore ufite imyaka 30 iwanyu bagutangira mituweli, menya ngo ufite ikibazo cyo mu mutwe, ahubwo nuko wowe utabizi, ahubwo ubimenye. Ikindi cyaka n'umubyeyi worora umwana ari umuntu w'umusore, u Rwanda ahantu ruri kugera ngo umwana wanjye mu mwihore akirirwa ashyigikiye, akamwiririrwa mu byumba by'amasengesho ngo umusengere. Yego, kandi uwo mwana wamubwira ati shuti yanjye ngwino nkwigishe gukamera, nitujya tujyana nzajya nguha 2, ngo reka reka ngo n'amashuri nize, shuti yanjye reba umuyede ageze kuri 6, yego nko nkanga nko kuri etage umuyede ni 6, ngo reka reka ngo n'amashuri nize n'ibiki byose, kandi nanone ni n'umuswa no mu ishuri nta kizamini na kimwe yakora ngo, ariko kagapapuro afite niko agenda akangisha abantu, akangisha abantu. Siki ahantu isi igeze ni ugukora ibizami, ni umuswa nta kintu azi. Urumva umuntu wabayeho gutya tekinika, umuntu w'umunebwe n'amanota aba yarayatekinise, murabyumva neza, ahora ajya mu bizami bikanga, ahora yitabaza ba wonkere nabyo bikanga, akicara ati ubwo mfite diporome. Yego, ati sha tupfa kuba warize, ati buriya Imana ifite ukuntu izabigenza, ahubwo akahinduka umutwaro w'umuryango we, bagomba kumugaburira. Noneho iyo bimaze kuba byinshi, utagira ngo cya kibazo cyo mu mutwe kirakura, akagira depression y'imyaka. Ucunga iminota kugira ngo tuze kuyekonomiza, hano iminota irabigeze. Yego, ya depression y'imyaka ababyeyi baramuhindukirana ati kuki udashaka. Tugeze heza aha ni naho nshaka ko dusoreza, kuki udashaka, kuki udashaka. Mu by'ukuri tubwira ukuntu mugomba kurambagiza, nawe uracyari umujene. Bashiki bacu ndabakunda, indobo ziri hanze akubanebwe, arakureba akakwitegereza, kandi we bareba ibifatika. Cyakoze cyari igihe bareba bagasanga wenda uvuka mu bakomeye, hari igihe umuntu aba umunebwe avuka mu bakomeye, iyo backup niyo aho nitushaka kuhavuka, iwabo baramwubakiye izina, baramwubakiye, ibyo byo ni byiza, natwe nibyo tuba twifuza ngo abana bacu tuzabigeho. Ariko hari uwundi bashyiraho pressure, nta kintu afite, nta nzu, noneho wagira ibyago akaba ari umunyamasengesho. Kuba umunebwe ukaba umunyamasengesho noneho muri iki gihugu, nta kintu uzi, wirirwa wirukanga, Imana yavuze akazi, inkweto ikaguhengamiraho, mu byumba by'amasengesho ukirirwa wiruka, ugahinduka ikibazo mu bantu bose. Murabyumva? Yego. Abandi nabo kuki udashaka, mushiki wacu wamugeraho wamutereta, akakureba akakwitegereza ati byari byiza, atariko se ubundi turi umusore ujya umbaza indabo twaramwishe, mbwira indabo bamaze kugutera. Njyewe reka nkubwire, wajyanye umuntu mu marangi aguca amazi, hariya ho naribi, uwo nguwo uhita uvuga ati n'ubundi uyu nguyu wamugani, n'ubundi uyu ntabwo twazasangira ubusa, ntabwo twazasangira ubusa. Ariko mushiki wacu arakureba akavuga ati uyu nguyu bimeze gute, ni umukameramani, ntacyo akacyandika, ako ngako ko barakanota, bati byibura ari ahantu hazajya hafi 1000. Uyu nguyu usameze gute, ati ni umunyamasengesho gusa, uko byagenda kose afite amasezerano, Imana izamugirira neza. Ukagenda ukaba ati dore ngeze igihe cyo gushaka, wanyemera. Abasore rero bishyizemo ko umukobwa wese akunda umusore ufite gahunda, barababeshye. Umukobwa wa nyawe akunda umusore w'umukozi ufite intego cyane rwose. Reka ubyumva neza. Reka n'ubundi reka nkwereke, mwa basore mwe nimwicare munabyumve neza. Ubundi umugabo ntuzahahira urugo, umugabo utahahira urugo. Uyu munsi turi mu iterambere rituma n'umugore akora akahaha, ariko ubundi umugabo niwe uhahira urugo. Kuko no muri Bibiliya biranditse ngo wa mugabo uzarya wiyushya kuye, umugore nawe abyara ababaye. Umugabo ubundi niwe uhahira urugo. None nimba wirwa uzerera nta kintu ushaka gukora, urirwa ku gasantire, ni gute ahubwo batagutera indobo? Naho iyo ndobo iyo uriyiriye depresiyo ihita yiyongera. Yego, imwe ya hatari ikiyongera, ugasanga umuntu ni hatari. Kandi kubwira umuntu ngo kore akabyanga, shuti yawe. Yego, kora utuntu twawe gake gake. Umukobwa wese ushaka muri disipurine na hard working no gukora cyane, azakwisangira, azavuga ati wandongora. Yego, iyo niyo myanzuro twakumva. Hari n'abashiki bacu bikanga ubwiza n'amataye na nyashi, bakabirata ku basore bafite intego na gahunda. Yego, ntabwo ibyo bijya bikora ku musore ufite gahunda. Nareba nyashi areba akavuga ati se bya bitandatu byanjye nakoreye ikiyede ko ndi kubirundarunda ngo abana nzabyara bazige heza nubwo nize habi, nshobora kuba ingaruka ndimo wenda ari uko nize neza. Aza uyu mukobwa azabimfashamo. Iyo asanze uri biri hanze akurekera abasaza bakakujyana mu mahoteli nk'iminsi 4 cyangwa imyaka ingahe, uba wavuye kuri topu, abandi bana beza baje, wa musaza wakurihiriraga inzu akifatira undi, wowe uba warabaye nk'ijeki, warangiza warabaye nk'imbabura akaguta, ugasanga ahungiye mu byumba by'amasengesho uje kuhashaka umugabo. Mama Minyo, njyewe umusore n'umukobwa ikintu mbabwira, yego, cyane cyane abasore, iga gukora. Yego pe. Abanyarwanda bavuga ikintu cyiza abantu bakanga kucyumva, uhiga amagufwa imbwa zizizana. Higa amagufwa imbwa zizizana. Nuko imbwa bayitesha agaciro, ariko imbwa ifite agaciro kamwe gakomeye. Imbwa zidafite agaciro ni zimwe zimokera Abisiraheli, ariko imbwa zirinda abantu. Yego, ifite agaciro kuko ari aho usanga irya neza kurenza wowe cyane, wawe wiriwe utumagura itabi. Ariko uhige, ntihagire umuntu unyumva, uhige amagufwa imbwa zizizana. Kora cyane, reka tubisobanure mu Kinyarwanda cyiza. Kora cyane, abagukunda bazaza birukanka. Gerageza kubaho. Ubundi reka nkubwire, muri iyi si turimo ni ukuba ufite akantu. Iyo udafite akantu ntawe ukuvugisha cyane. Kandi nanone ugira akantu utitaye ko abantu bari bukuvugishe, nawe witunge, wibesheho, ubashe kubona ibigukwiriye. Nshuti zanjye rero, tugana ku musozo, City Hunter, tanga message ya nyuma ku rubyiruko, utange message ku baterwa indobo n'abazitera. Reka nkubwire, umuntu nagutera indobo ntukababare. Hari n'ibintu abantu bihaye, niho ngiye guhera. Kuba umuntu akwanze si ikibazo, wikirirwa urakara, hari abandi bazagukunda cyane. Ugasanga umuntu ngo yaranyanze, ngo yarantaye, ukarira kwa mbere, ukarira kwa kabiri, ukarira kwa gatanu, ukarira ku cyumweru, ukirwa urira ubwira abantu ngo barakwanze, barakwanze kubera ko utari ukunditse. Kandi nanone nimba baguteye indobo wige mbere, ngiye najyaga ngira isoni abata umuntu usenga nakayaneye indobo nahariya bose bazabwira, nkagira isoni. Soma igitabo cyo Kuva, amasanga ibitangaza 10 Imana yagerageresheje Farawo. Imana aho ati uko byagenda kose, umwe niyanga, uwa kabiri azemera, uwa kabiri natemera. Hari ijambo rivuga ngo hasigaye icyago kimwe. Uri kumva icya 10 kizaba igitangaza, hazaza umukobwa w'umudiyasipora cyangwa umunyarwandakazi cyangwa undi agukunde, numutega iminsi, nushaka ujye umukubita good morning, turahowe nakunze, nibishoboke. Wiraka nakunze. Sibyo? Yego. Nyo, nge nta muntu wantera indobo nizi sandi hano ngo mbabare, ahubwo mwifuriza imigisha. Wowe ikintu cya mbere, nimba baguteye indobo ufite gahunda, komeza. Ikindi cya kabiri nshaka kukubwira, witereta utaragera mu gihe cyo gutereta, utazababara. Niho abantu bakura inda, ugasanga wanateye inda cyangwa ugiye kwakira izindi nshingano zitari mu ntego zawe. Nimba ugiye gutereta, ese ufite gahunda yo uwo mugiye gutereta uzamushyira mu rugo? Ni icyo ngicyo. Ikindi cya nyuma, kora n'ibyanga wongera ukore, n'ibyanga wongera ukore. Ikindi, usenga Imana niyo mugena wa byose, ibintu bizaba. Très. Murakoze cyane rero City Hunter, abantu bari badukurikiye, uyu niwe City Hunter mwajyaga mwibaza. Hariho umuntu wambajije ngo ariko ngo ako kazina ngo n'ababyeyi baba bakamwise kari keza, nanjye nzakita umwana wanjye. Oya, bisobanura umuhigi wo mu mujyi. Uwo ni umucyara. Uwo ni umucyara cyangwa ni umudamu? Ni umudamu wari uri kumbaza ngo ako kazina kari keza. Niba ari umucyara ngo azaze tumubyarane, tubyare City Hunter new generation. Mwongere mubyare City Hunter. None ubwo nyine. Oya, ariko ntacyo, n'abandi barahari, humura bizagenda neza. Imana y'amahoro rero iguha umugisha. Abantu bo kuri The Blessed TV turabakunda cyane. Njyewe yari Mama Mignone Official, mujye no kuri Mama Mignone Official mukore subscribe, mukurikire ibiganiro byacu, mujye kuri Uyisenga TV mukore subscribe, mukurikirane n'ibiganiro bye, mujye kuri Mama Nana Official. Ahasigaye twavuga ngo amahoro y'Imana n'abane namwe, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Turaza kwandika tumusore watewe indobo nyinshi kuri iyi si y'Imana akaba agifite ibyiringiro. Bamwita City Hunter, umusore watewe indobo nyinshi cyane akaba afite ibyiringiro ko hari, reka babwire, hari umunota usigaye, umunota urahari umwe. Umva nkubwire, Isaka ngo yari yarababaye cyane, ngo yiryamira ku gisasiro cya nyina. Ngo umugaragu wa Aburahamu ngo ajya kumushakira umugeni ngo agwa kuri Rebeka, ngo Rebeka abonetse, ngo Isaka muryamisha ku gisasiro cya nyina, ngo ashira ko gahinda ka nyina. Musore watewe indobo, hari Rebeka uzakumara agahinda, ibintu bibe sawa. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Shalom shalom. Kanda handi mu mutuku.